Muraho neza, hano ni kuri The Week's Shining Star. Nk'uko mumaze kubimenyera, muri kumwe na Kayitesi Ange. Reka mfate umwanya nshimire abantu bose bakurikiye ino nkuru dushoje yitwa "Urukundo rutagira umupaka". Hari harimo inyigisho zitandukanye, mwagiye muduha ibitekerezo bitandukanye, kandi ndizera ko buri wese ku ruhande rwe byamugiriye akamaro. Reka nshimire umuntu wese wafashe umwanya akandika igitekerezo cye muri comment, kandi nshimire buri wese wibutse gukora subscribe. Vuba aha rero tugiye gutangira inkuru nshya yitwa "Isezerano rya Fake", aho tuzibanda ku bantu batandukanye ariko baturuka Nyaruguru ndetse n'abandi baturuka i Kigali. Ibyo bice bibiri nibyo tuzibandaho cyane. Iyi nkuru nayo ifite inyigisho nyinshi zitandukanye, haba ku rubyiruko, haba ku babyeyi, haba ku Banyarwanda bose muri rusange, uba umusaza, uba umwana, uba inkumi, uba umukecuru, iyi nkuru irakureba. Aka kanya wowe ukurikiye The Week's Shining Star, kumva izina ry'iyi nkuru nshyashya igiye gusohoka, ese uritekerezaho iki? "Isezerano rya Fake", ese ni irihe sezerano? Nkawe urumva ino nkuru izaba ishingiye ku ki? Tanga igitekerezo cyawe muri comment, udusangiza uburyo wumva ino nkuru yaba imeze, uduha inama zitandukanye, ndetse unatubwira icyo wumva twahindura. Reka mbibutse gusangiza inshuti zanyu kugira ngo zitazacikanwa n'ino nkuru nshyashya, "Isezerano rya Fake". What? "Isezerano rya Fake", ntuzacikwe. Ibuka gukora subscribe, ukanda akazogera, ntuzacikwe n'inkuru n'imwe. "Isezerano rya Fake". Iyi yari The Week's Shining Star, njyewe ni Kayitesi Ange. Guhomba ino nkuru ni ukunyagwa zigahera. Ntuzacikwe. "Isezerano rya Fake", "Isezerano rya Fake".